turifuza gukomeza kuba mu materaniro yombi uko twasezeranye ko ubu korali zimaze umwaka nta rugendo zikora. Ubu rero uyu munsi mwakoze urugendo mu iteraniro rya kabiri, ariko ubutanza abohereza no kuri Cyangugu n'Ishagasha na hehe muzajya musanga by'izirategereje hano ubu buryo kugera mu sakaki, sibyo? Imana rero umugisha abo mu nama nyobozi abadiyakoni, hari abo nk'uko hari abo nari nabibwiye ko dufite abashyitsi turi gusengera bari mu nzira bazindutse kare bava i Kigali, nuko tunejejwe no kwakira abayobozi bacu bakuru b'itorero. Ariko mbere y'uko mbabereka, ubu turi kumwe uyu munsi twabanye mu iteraniro rya mbere n'umushumba wa paruwasi ya Gishyita, yari umukuru w'itorero hano mu itorero rya Gihundwe. Ariko kuva habaho ziriya mpinduka zabaye, hakabaho ayandi maparuwasi n'abayobozi abashumba bashya, n'ubu ngubu aje kugira ngo aze no kubona umwanya wo kutubwira ko azakomereza imirimo y'Imana hariya muri paruwasi ya Gishyita. Ni Pasiteri Rugoboka Teofile, namusaba ko by'umwihariko yahaguruka akabasuhuza mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma mbere y'uko mbereka abayobozi bakuru turi kumwe batugendereye, bazanye n'umwe mu bakozi ba ADEPR ushinzwe departement y'ubumwe ndetse n'isanamitima, ni Madamu Mahoro Emmanuela. Namusaba ko yahaguruka agasuhuza iri teraniro. Amen. Hanyuma rero by'umwihariko mwese mufashe kwakira, turi kumwe na nyakubahwa umuvugizi w'itorero rya ADEPR mu Rwanda, Reverend Pastor Ndayizeye Isaie. Hari bamwe batamuzi, ndabizi neza, siko bimeze? Ndanezerewe kumwakira muri uno mwanya, ndagira ngo umushumba muhaguruke kugira ngo musuhuze izi nama. Yesu ashimwe, haleluya. Haleluya. Agapfukamunwa kugira ngo n'abapanzi tubibane mu maso, niba ntacyo bitwaye mwakaza gusoza mu izina rya Yesu. Amen. Dushimira Imana cyane ko mwarigiye hano mu itorero rya Gihundwe, kandi turanezerewe cyane kubwo kubana muri aya materaniro. Amazina yanjye ni Pasiteri Ndayizeye, ni umukristo muri paruwasi ya Gasave, ariko nkaba ndi umuvugizi w'itorero rya Pentekote mu Rwanda. Nejejwe n'Imana cyane kubwo kuba hano, nubatse, mfite umugore n'abana batatu, bampaye n'intashe muzakira mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Ni umunezero rero yuko ntabwo yaje wenyine, ahubwo yazanye n'umuvugizi wungirije. Ndagira ngo nawe musabe kugira ngo atere intambwe hano. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Nanjye amazina yanjye nitwa Pasiteri Rutagarama Eugene. Nk'uko umuyobozi wanyu abivuze, ndi umuvugizi wungirije ahantu pasitoro hariya muri paruwasi ya Nyanza. Uyu munsi yabaye Gatenga hariya Kicukiro. Imana ibahe umugisha. Amen. Amen. Murakoze cyane. Munyemerere rero turaza kugira umwanya mu kanya badusuhuza n'uburyo bw'ijambo ry'Imana, yego, ariko kugira ngo tubanze tubakire. Amen. Munyemerere duhaguruke tubiyegereze mu izina rya Yesu. Turi kumwe n'umudiyakoni waje abatwaye mu modoka. Muzee wacu azamura ikiganza nawe ukabisubiza. Haleluya. Mumwakire neza ko namwe mugira mu iteraniro rya itorero rya Nyarugenge azabakira. Yesu ashimwe. Reka rero muri andamukanye y'abana b'Imana dusuhuzanye tugira tuti rimwe kabiri gatatu, murakaza neza data, Imana ibagisha natwe turabishimiye kandi turabakunda. Amen. Yesu ashimwe. Haleluya. Yesu ashimwe. Tudatinze, reka dusabe korali Betania yiringira Imana natwe dukomeza gufashwa mu nzu y'Imana.
wacu mwese nimushime Uwiteka kuko ari mwiza n'imbabazi ze zihoraho iteka ryose yemwe abacunguwe mwese nimushime Uwiteka kuko ari mwiza n'imbabazi ze zihoraho iteka ryose umutima w'imbabazi n'uwo kwinginga. Yesu ashimwe. Zekariya 12:10 tubifate mu mutwe. Kandi nzasuka ku nzu ya Dawidi, mfashe tujyane dusome twese. Kandi nzasuka ku nzu ya Dawidi no ku baturage b'i Yerusalemu umutima w'imbabazi n'uwo kwinginga. Amen. Umutima w'imbabazi n'uwo kugira gute? Nakunze iri jambo mu ndimi zitandukanye kandi bana abenshi ariko nakunze cyane cyane mu Giswahili. Kandi abenshi hano mu Giswahili, abo mu Giswahili ni bande? Muzamuri ibiganza. Ndumva muri benshi cyane hari igikundu. Yego. Baranditse mu Giswahili nabikunze cyane. Baranditse ngo nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Haleluya. Roho ya nini? Roho ya neema na kufanya nini? Na kuomba. Yesu ashimwe. Turi mu bihe bya Pentecote kuko ku itariki 23 z'uku kwezi tuzaba dufite umunsi mukuru wa Pentecote. Ariko umwigisha wa mbere yatwigishije ngo ubutunzi dufite itorero rifite, ubwiza itorero rifite, imbaraga itorero rifite ziboneka mu guhabwa umwuka wera. Yesu ashimwe. Haleluya. Ubu bwari ubuhanuzi bwari bukomeye cyane. Zekariya yari guhanura harimo n'ibyo kuza kwa Yesu Kristo ndetse n'ibizakurikiraho n'ibihe by'ibisimberuka, anavuga ko n'abayahudi babaga imitima yabo inangiye imeze nk'ibuye, igihe kizagera ikaba imitima imeze nk'inyama yoroshye yakira ijambo ry'Imana yemera kwakira. Ariko Imana ibasezeranya isezerano rikomeye cyane ngo nzabasukaho umwuka wanjye, umwuka wo kwakira imbabazi, umwuka wo kwakira ubuntu, umwuka wo kwakira urukundo, umwuka wo kwakira imigisha, umwuka wo kwakira ibyiza, n'umwuka wo kwinginga, umwuka wo gusenga. Hano rero dufite ibihe byo gusenga buri wa kane, ariko ndagira ngo twongere, hari ibintu byo kumva ibibazo byinshi bikugose, ukinjira no mu rusengero utazavuga nk'ukuguku, niba ari uburwayi, niba ari iki, ukamera nk'umuntu wikoreye urusyo, ukumva uraremerewe, wajya no kubumbura umunwa nijoro ukumva wameze nk'aho washyizeho kore, ukumva amasengesho ntari kuza. Ariko hari igihe Kristo yagira ibihe byiza, akumva umutima ari kududubiza nk'amasengesho, yaba ari mu modoka, yaba ari ku gitara ari gucuruza, yaba ari kugendaho ukadashyira mu kayi kamembe, yaba ari kugira gute ari mu nzira, ndetse agatangira kuvuga mu ndimi. Ibyo bintu nibyo mbifuriza nanjye mbifuriza, kugira ngo dusukweho umwuka wo kugira gute, umwuka wo kwakira ibyiza n'imbabazi, ariko n'umwuka wo kwinginga. Yesu ashimwe cyane. Umwuka wo kwinginga hari ababise mu Gifaransa un esprit de supplication. Ni ukuvuga ngo tugomba gusenga amasengesho yose y'uburyo bwose bwo gusenga no kwinginga, kandi Imana iri kumwe natwe. Tugiye gusengera ibyifuzo byacu rero. Sinzi ikintu kikuraje ishinga, icyari kikuremereye, icyari kikuruhije, ariko korali Betfage yaririmbira ngo abarushye n'abaremerewe mwese, hari aho byageze bitanumva ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Hari ikintu cyaba kikuziritse, hari ikintu cyaba kikugoye, hano urubura arahari. Yesu ashimwe. Reka rero tugusabe, reka tumwinginge, duhaguruke dusengere ibyifuzo byacu tuyobowe n'umushumba, kandi wongere wumve ko umukozi w'Imana ko ukorera ugira uwakorera aramuhemba. Niba ukorera Imana
Imana dukorera ihemba neza. Turinde cya gice twizihiza nk'abakozi bari ku murimo nk'abo Imana yahamagaye, ubundi dusengere ibyifuzo byacu. Twakire ubuhanuzi bwo kwakira ibyiza, ngo nami nitamwagia. Kumwagia ni nko gusuka, ni nko kuminjagira, ni nko gusukwaho muri bino bihe bya Pentekote, muri bino itorero turusengero ubyutse. Twongere twakire ubwo buhanuzi ko hari umugambi Imana ifite ku nzu y'igihundwe, ku banyagihundwe, kandi twakiriye imigisha iva ku Mana muri Kristo Yesu. Tuzamure ibiganza twakire imigisha y'Imana, tuvuge ngo Mwami, nanjye uwo mwuka ndawukeneye, mwuka unyinjiza mu gusenga, mwuka unyinjiza mu kwinginga Imana, mwuka unyinjiza mu kwakira imigisha y'Imana, umwuka unyinjiza mu kwakira imbabazi, umwuka unyinjiza mu kwakira urukundo, umwuka unyinjiza mu kwakira imigisha itarondoreka, imigisha ya Aburahamu wategeye ubwoko bwawe, wateguye ubwoko bwawe. Nanjye ndi hano mu nzu yawe, ntabwo ngipfuye, nubwo nari ndushye, nubwo nari ndemerewe, ariko uri hano, uracyariho. Hari ntacyo ziva mu ijuru, ko Yesu ariho, ntabwo urupfu rwamuheranye, ari buryo bw'Imana atagusabira, kandi bifite umwuka wera twahaye n'ingwate, bitubere ikimenyetso ko azagaruka kutujyana. Uwo mwuka wera ni nawe uzadutwara nk'amababa tugere mu ijuru, aho Imana yaduteguriye muri Kristo Yesu. Ubuntu bw'Imana bukomeze kubana natwe twese. Yesu ashimwe cyane. Igihe cy'isarura gishize, abakozi bose bazataha. tukaba tugize umugisha wo kubana nabo muri iri teraniro. Reka twongere tugushimire nanone amakuru dukesha abatubanjirije. Baravuze mu mbega ukuntu ibirenge by'abantu bazanye inkuru nziza ku misozi ari ibirenge byiza cyane. Twishimiye ibi birenge by'abagaragu bawe bikandagiye igihundwe, kandi bizanye amakuru meza, amakuru yurutse imitima, amakuru yiringiza iby'urugendo n'ukuntu uzasoza neza. Kandi nanone muri iri teraniro twakiriye amasezerano wasezeranije abantu bawe ko utazabareka gutyo gusa, ahubwo kuzabasukira umwuka w'imbaraga, umwuka ukawusangaza. Igihe Yesu yabivugaga yaravuze ngo ntazatanga umwuka wera amugera, amupimapima, ngo ahubwo azamucuncumura. Haleluya! Kuko afite mwinshi cyane. Kera Yesaya yabibonye, asengera igihugu cya Israeli, aho ngo icyambu ugasatura ikirere, icyambu ugasatura ijuru, maze ukururuka, maze ukaza, imisozi igatembuka imbere yawe. Mu izina ryiza rya Yesu turumva gusuma iryo sezerano kuza, kw'ikirere cyenda gupasuka, kw'ijuru ryenda gukinguka, kw'ikirere cyenda kuguruka, maze uyu mwuka w'imbaraga, uyu mwuka w'ubuntu, uyu mwuka w'imbabazi, uyu mwuka w'inamura, uyu mwuka uhoza amarira, uyu mwuka ukuraho ikiriyo icyaba cyaragiteye icyo ari cyo cyose, ukururuka ku banyarwanda, ukururuka ku itorero, ukururuka ku bagaragu bawe. Niko tugusabye, niko tugushimiye, kuko ubisezeranye. Haleluya! Ibi bihe birimo biremwa, ubwo twongeye kwemererwa guterana, ubwo twongeye kwemererwa iminsi y'amasengesho, reka imitima yacu yaguke cyane. Kandi niko wavuze ngo abantu bose bafite inzara n'inyota witeguye kubahaza. Turagushimiye rero ibyo wenda gukorera abera, ibyo wenda gukorera iteraniro, itorero, tubishimiye Imana mu izina ryera ry'umucunguzi wacu Yesu. Amen. Itorero twese tuvuge ngo amen. Mugende rero dukore gutya, tugiye kwakira umwe mu bashyitsi, umushumba umuvugizi wungirije adusubize mu ijambo ry'Imana. Nidusoza korali twagira kwitegura kuririmba indirimbo turi gutanga amaturo y'ishimwe, ariko tubaze twumva umushyitsi adusuhuze. Karibu mucungane.
Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Shimira Imana ko tugejeje aha. By'ukuri ntabwo ari hafi kuko sinakure cyane, ariko kuri Imana yaturinze ko turi bane twaje tutaraye hamwe. Imana ishimwe. Haleluya. Twaba tugambira ko tuzaterana rya saa 5, twanagambira isaha tuzabyukira. Imana rero yadushoboje, yadushoboza tubashe kugera dusanze iterano rigihari. Dushimira Imana. Kongera kubashimira njyewe ko mwicaye mutuje numvise bishimishije rwose, gusa mbona ko hari umuntu rero iteraniro tubona ko ririmo abantu bakuze. Imana ishimwe rero. Imana ishimwe mwicaye neza mutegereje icyo Imana ibabwira. Reka nihute kuko kubasubiza mu ijambo ry'Imana kugira ngo amazina ye nayababwiye. Icyo nababwira ni urushako. Ni umubyeyi w'abana 5, abakobwa 5, ntuye mu Bugesera aho bita Kanzenze, Sikure, ni ibirometero 21 uvuye aho ukorera hariya Kimihurura. Imana iduhane umugisha. Dufatikanye ijambo ry'Imana, ni ijambo byakozwe n'intumwa, igice cya mbere ndasoma umurongo wa 14. Dufite umwigisha uri inyuma ariwo umuvugizi wacu. Imana ibamugisha. Dusome mu izina rya Yesu. Byakozwe mu gice cya mbere 14. Abo bose hamwe n'abagore na Mariya nyina wa Yesu na bene se bakomezaga gusengana umutima uhuye. 2:1. Umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Imana ishimwe cyane. Shimira Imana ko kuri uyu mwaka kwitegura Pentekote ko mu minsi imbere, nk'uko umuyobozi wa gahunda regionali Rurenga bivuze, iminsi mikeya ibarirwa ku kibazo cy'ijambo Pentekote. Kwinjira muri Pentekote kwa Pentekote bifite icyo bivuze. Ubwo bivuze ko ari umunsi umwe azamukirwagaho Umwuka Wera. Muri ADEPR bifite icyo bivuze. Noneho spesialoma ugeze mu Gihundwe nabyo bifite icyo bivuze, ugeze mu Gihundwe. Haleluya. Imana ishimwe ko nubwo atari cyo ntego nyamukuru tuje muri Pentekote, ariko duteranye mu byumweru bya Pentekote, nabyo tubishimira. Haleluya. Aya magambo abisomye buriya hari ikintu kimwe bihuriyeho, nubwo ari amashapitire atandukanye, ari ibice bitandukanye. Nashatse kubabwira uko twitegura umunsi wa Pentekote, mugume mu munsi wa Pentekote, mugire Pentekote nziza. Ntabwo nabizeza ko izaba 23 twongeye kubona. Ubwo rero ngize umugisha nkabona mbere y'ibyumweru nka 3 bisigaye, bifuje Pentekote nziza. Haleluya. Hari ikintu kimwe nshaka kubabwira abakozi b'Imana. Hari ahantu nasomye ndavuga ngo abo bantu ngo ndetse na Mariya nyina wa Yesu na bene se ngo bari ngo barakomezaga kubivuga, barakomezaga gusengana umutima uhuye. Aha hejuru habanjirijwe uburyo Yesu yabacitse muri ya minsi 40 kugendaga babonekera, ariko mu minsi 40 arazamuka. Twari turimo tubimezera kwa kundi tubigereranya ku 14 z'ukwezi nibwo yazamutse, baracyari Yesu afite cyane ku 14 nibwo azabona n'ibirenge ku isi. Ariko hari n'andi magambo meza babashe kumubaza, ariko ababwira ko azabasigira umufasha, ko ari byiza akagenda. Umwanditsi w'iki gitabo yigize kuvuga ko nibuka, kandi wanditse iravanjiri, yigize kubwira ko uzasanga Luka bugiye ajya kwandika n'ahantu yatangiriye ku cyitano ngo Teofilo we. Teofile yari inshuti ye kandi umugabo yari umunyabwenge. Bigaragara ko Teofile ashobora kuba nawe yari bari bahuriye muri domene nk'umudogiteri. Bwa mbere ajya kwandika igitabo mu ivanjiri yaravuze, cyangwa se mu butumwa bwiza yaravuze ngo nimara kugenzura, mbese
shize n'ibabwenge bigenzuye nitegereje muze gusoma Luka atangira kwandika nitegereje nasanze ibintu by'ukuri. Haleluya. Niyo kubwira mugenzi we ati tuve mu by'ubwenge tuvuga tuve mu by'amazu turabifite ngenzuye n'ubwenge bwacu we tuve mukumva ibi bivuga kuri Kristo nk'uko mubwira ati ntabwo twibeshya ahubwo tumeze. Haleluya. Yandika ikindi gitabo byakozwe n'intumwa nabwo arongera yandikira umufiti uyu mugabo ashobora kuba arakumenya agiye kwandika igitabo arongera abanza Theophile kubanza kumushyira kuri paji ibanza. Theophile aramubwira muze kuhasoma atangira mu byakozwe n'intumwa aramubwira ngo umugabo ukundwa cyangwa Theophile umucuti wanjye rero ngiye kubivuga uko bitanditse muri musoma usanga icyo bishaka kwanariza ntibyari binaniye nko kuvuga gutyo ntibyari binaniye kwiba ibintu bikubwira muri rwa rwanda nanditse uzanzanira nanditse cyangwa se muri bwa butumwa bwiza nanditse ariko nashatse gutandukanya ibyo niboneye kuri Kristo imbona uboneye abikora turi kumwe shaka kubitandukanya n'ibyo yakoze mu kabera mu mbere bane cyo bari. Haleluya. N'ibyo Kristo yakoze aciye mu kabera. Iki gitabo rero abandi bakandika abasaza bizitoresha bivuga neza bakavuga ngo ibyakozwe mu kabera. Bishatse kuvuga ngo Luka cyandika yavuze ati no ntabwo nari nyuje ko nandika abantu mu makobera abushyiramo byombi ariko ndashaka kwereka Kristo amanuka igihunga n'amaguru yanyuze ku kadashyara ubona ko aramuzi yanyuze kwa byishe agakata rya kurusi akazamuka kandi yaba ahagaze hano mu rusengero rwa Gihundwe kamwe igatura. Haleluya. Kamwe ikajya mu madirishya namo nagiye kuvuga mo cyangwa ikajya mu madirishya kuko yicaye hano Gihundwe niho baciye mu rusengero ariko arababwira ngo ni byiza ko ngenda mu ibanga rimwe rituma umwuka wera yari byiza ko agenda. Yesu wari hano mu Gihundwe inyamire twamusize Gatenga arahari ahantu hose hano mu cyangwa arahari hose arahari kandi habereye cyane ibyo ntigeze abikora yambaye. Haleluya. Byari byiza ko agenda ubu yari kuba yateraniye Gihundwe twamukanye ubu abanya Kigali bari kuba bakarabye ariko ari Kigali ari Gihundwe ari mu mitima yacu ari Gatenga. Haleluya. Ariko rero mwumve rero kugira ngo uyu Yesu duciye umwuka wera tumushyikire tujya dukunda ugasanga twatangiye gutegura gusenga twatangiye mu munsi mutima wawe bariteguye dufite inyota yo ngo tubatizwe umwuka wera dushaka kongera kuza dushaka kujya kumva impano ariko dore ibanga ni amabanga menshi ariko ndababonera kamwe Mariya na bene se ngo bakomezaga gusenga umutima ukuruye. Bakozi b'Imana imitima ni ibiri muhebe Yesu yigendeye ubwo muragumana groupe cyokora cyangwa se muragumana intebe cyangwa muragumana korali ibanga nje kubamenera Igihundwe nababwiye ngo basengaga bahuje umutima uhuye imitima ibiri ntajya haba reka muri impamvu atajya haba ujye mwagize imitima ibiri mwagize ibice bibiri kandi twese turabana ni umubyeyi uzi kudateranya abantu ntashobora gukora iryo kosa ngo ajye kwa Eugene asige Aimable ningira ibyago gutandukana na Aimable araba yigiyeho gato atigeze igihe tuzamuza wigwa rero mushaka muramubona kandi ubwo yarangije guhunga Aimable kera arangije guhunga Kristo arangije guhunga umwuka wera. Haleluya. Mwumve niba mugira ngo ndababeshya mu gice cya kabiri umunsi waje ku munsi wa 23 siwo twavuze tuzaba twizihiza ko ari umunsi wa Pentekote ngo umunsi wa Pentekote usohoye bose bari hamwe mu mwanya umwe bakuje umutima. Asumba byose ndagushimiye ko wongeye kwibutsa ko utajyana n'ibice kandi ko udukunda ko twese turabana wongeye kutwibutsa ngo tujye hamwe duhuze hamwe umutima uhure tujye mu mwanya umwe kugira ngo ukore ibyo wagambiriye kudukora
sengera ubwoko bwawe bwumvishije ijambo kugira ngo udushoboze kuba umwe, kuko ni ibanga rikomeye ryo kugira ngo tubone ibyo tugomba kubona byose harimo n'umwuka wera. Uturinde kandi udufashe ibihe byiza mu izina rya Yesu. Imana ibamugisha. Kristo burya iyo Imana iri mu byose tubikora ntituze, noneho tuzi kumva icyo Imana ivugana natwe. Reka rero nsabe Pastor Sebakungu Filipo egere hino asengereye imitima yacu kandi asabira n'umukozi w'Imana ugiye kutugezaho ijambo ry'Imana kugira ngo arusheho kuba umugendere mwiza Imana imuzaho yayo. Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo, Imana ihoraho kandi ishoboye byose, turaguhimbaje Kristo Yesu, kandi reka tuguhimbaze no kuri Imana no guhimbazwa. Izina ryawe rishyirwe hejuru, uretse natwe n'Imana Data rishyize hejuru. Mu izina ryawe Yesu Kristo, none muri aya masaha tunejejwe cyane n'umwanya tugiye kwinjiramo. Tumaze iminsi turi mu mirimo yacu dukora ibyo gufasha imibiri yacu, none turi muri uyu mwanya wo kugira ngo n'ubugingo bwacu burye bumwe buhemburwe n'ijambo ryawe. Turakwinginze rero kugira ngo n'ubundi wegere umukozi wawe ugiye kutugaburira, natwe kandi utwegere uko ujya ubera hose icyarimwe. Kandi Mwami Yesu, umugambi wawe ni ugukiza abantu, ndetse databuja nawe wo kugumya ubiyegurira uko turi abantu twese. Ntuhabwe icyubahiro hagati muri twebwe, duheje imbaraga zose z'umwijima no gukora kose kwa Satani n'uburyarya n'ubuhemu n'uburiganya bwe. Mwami Yesu, yatari imitima ibyo byose tubyibuze hejuru bw'umusaraba wawe. Tuguhaye ikaze n'akandi hagati muri twebwe kugira ngo umugambi ufite ku bantu bawe Mwami Yesu usohore wose ukungana. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Tubanje kuba intashyo za bene so muri Kristo Yesu bo mu matorero atandukanye twasuye muri minsi ishize. By'umwaka ku cyumweru gishize twari twasuye itorero rya paruwasi ya Kimihurura, baduhaye intashyo muzakira mu izina rya Yesu. Kandi turishimye cyane kubwo kubana namwe uyu munsi tugasangira n'ijambo ryanyu. Twahereye mu ntangiriro z'umwaka twifuza kuza kubana n'itorero rya Gihundwe byadukundira, no mu bihe bya Pasika twifuzaga ko tuza tukabana, nabwo byadukundira, ariko Imana yifuje ko tuza uyu munsi wa none. Turabasengera, turabakunda kandi tuzirikana imirimo no kwitanga kwanyu kubw'umurimo w'Imana. Yesu Kristo bwanditswe na Matayo, turasoma ahantu hatandukanye hatuganisha ku magambo twasomewe n'umuvugizi wungirije yo kwitegura kwakira imbaraga z'umwuka wera. Ibice 28 iyo usomye bitangaza ko kuzuka kwa Yesu. Umurongo wa 3 bavuga ngo ishusho ye yasaga n'umurabyo n'imyenda yeraga nk'ububura. Babarinzi bamubonye bagira ubwoba, bahinda umushyitsi, basa n'abapfuye. Ariko marayika abwira abantu ati, mwebweho mwitinya, kuko nzi yuko mushaka Yesu wabambwe. Ntari hano kuko yazutse nk'uko yavuze. Muze murebe aho umwami yararyamye. Nimugende vuba mubwire abigishwa be yuko yazutse, kandi azabanziriza ku Galilaya. Iyo niho muzamubonera, dore ndabibabwiye. Bava mu gituro kuba bafite ubwoba n'ibinezaneza byinshi, birukanka bajya kubibwira abigishwa be. Maze Yesu ahura nabo arababwira ati, ni amahoro. Baramwegera, bamufata ku birenge, baramupfukamira. Maze Yesu arababwira ati, mwitinya, nimugende mubwire bene data bajya i Galilaya, niho bazambonera. Bakigenda, bamwe muri babarinzi bajya mu murwa, babwira abatambyi bakuru ibyabaye byose. Bateranira hamwe n'abakuru bajya inama, bagurira abasirikare ifeza nyinshi bati, mujye muvuga muti abigishwa be baje nijoro dusinziriye baramwiba.
umutegeka naramuka abyumvise tuzamwemeza, namwe tuzabakiza amakuba. Nuko bahera ko bijyana ifeza babigenza uko bohejwe. Iryo jambo ryamamara mu Bayuda na bugingo n'ubu. Muri Mariko ibice 16 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Mariko, umurongo wa 6 barababwira ati mwitangara, nzi yuko mushaka Yesu w'i Nazareti wabambwe, ariko yazutse ntari hano. Dore aho bari bamushyize. Nimugende mubwire abigishwa be na Petero muti ababanziriza kuri Galilaya, iyo niho muzamubonera nk'uko yababwiye. Bava mu gituro batangara bahinda umushyitsi, nuko barahunga, ariko ntibagira umuntu babibwira kuko bari batinya. Nuko amaze kuzuka mu museke wa mbere w'iminsi 7, abanza kubonekera Mariya Magadalena we yirukanyweho abadayimoni 7. Waragenda abibwira ababanaga nawe, asanga baganya barira bari mu majuni. Umurongo wa 14, ubwa nyuma abonekera abigishwa be 11 bicaye bafungura, abagaya bwo kutizera kwabo no kunanirwa ku mitima kwabo kuko batemeye abamubonye amaze kuzuka. Arababwira ati mujye mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Kandi ibimenyetso bizagumana n'abizera ngibi: bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, kandi niba mu kintu cyica ntacyo kizabatwara na hato, bazarambika ibiganza ku barwayi bakiri. Nuko umwami Yesu amaze kuvugana nabo, ajyanwa mu ijuru yicara iburyo bw'Imana. Abo barasohoka bigisha hose, umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha, akoresha ijambo rye ibimenyetso byagendanaga naryo. Uvuge ngo amen. Niba mukoresha muri icyo dukomeze dusome, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka ibice 24. Iyo usomye iyi nkuru itangira ku murongo wa 13 ivuga Yesu yereka abigishwa 2 bari mu nzira ijya Emawusi. Umurongo wa 25 bavuga ngo babwira ati mwabapfumwe, imitima yanyu ikinze cyane kwizera ibyo abahanuzi bavuze byose. None se Kristo ntiyarakwiye kubabazwa atyo ngo abone kwinjira mu bwiza bwe? Atangira kuri Mose no ku bahanuzi bose, abasobanurira mu byanditswe byose ibyanditswe kuri we. Umurongo wa 28 bageze bugufi bw'ikibobero bajyagamo, agira nk'ushaka kugicaho, bamuhata bati se watse tukagumana kuko bwije kandi umunsi ukaba ukuze. Nuko arinjira ngo agumane nabo. Yicaye ngo asangire nabo, yenda umutsima arawushimira, arawumanyagura, arawubaha. Amaso yabo arahumuka, baramumenya, maze abona imbere yabo ntibongera kumubona. Baravugana bati yewe wibuka ukuntu imitima yacu yarikeye ubwo yavuganaga natwe turi mu nzira adusobanurira ibyanditswe. Dusoreze no muri Yohana ibice 21. Mu bice 21 ni igihe yirikaga abigishwa be ku nyanja ya Tiberiya. Umurongo wa 2, ngo Simoni Petero na Tomo witwa Didumu na Natanayeli w'Ikana i Galilaya na bene Zebedayo n'abandi bigishwa 2 bari bari kumwe. Nuko Simoni Petero arababwira ati ngiye kuroba. Baramubwira bati natwe turajyana nawe. Barahaguruka bikira mu bwato, ariko bakesha ijoro ntacyo bafashe. Umuseke umaze gutambika, Yesu ahagarara mu kibaya cy'inyanja, ariko abigishwa ntibamenya kandi. Yesu arababaza ati yemwe bana banjye, mufite icyo kurya? Baramusubiza bati ntacyo. Arababwira ati nimujugunye urushundura iburyo bw'ubwato
murafata nuko bararujugunya ntibaba bakibasha gukura kuko ifi zari nyinshi. Wa mwigishwa Yesu yakundaga abwira Petero ati ni umwami Yesu. Mwakirenze ijambo ry'Imana. Turi mu bihe twatangiye gutekereza Pentekote, ariko nk'uko mubizi turacyari muri ya minsi 40 Yesu yamaranye n'abigishwa be mbere yuko asubira mu ijuru. Byangiye gukomeza kwibaza impamvu Yesu amaze kuzuka, impamvu mbere yuko Yesu agenda yamaze iyi minsi ari kumwe n'abigishwa be, ari mu itorero, yamaze iyi minsi kuko Yesu ku musaraba yabyaye itorero, ariko umwuka wera niwe wabisohoye, niwe wagaragaje umurimo Yesu yakoze mu gihe cy'umwuka wera. Yesu rero yamaze iyi minsi 40. Uyu munsi muri uyu mwanya muto turaza gufata umwanya muto kugira ngo tuganire ku bintu Yesu yakoranye n'abigishwa muri icyo gihe, kandi byabaye ubundi bufatiro bwo kugira ngo n'umwuka wera naza asange bagihari. Haleluya. Ubu dushobora gutangira gusengera umwuka wera, ariko ukazasanga abantu badahari babuze, kubera ko iyo Yesu azuka akajya mu ijuru ntafate umwanya wo kujya kubarundanya abakuru be bagiye, kuko kubarundanya bagatandukana bari kumwe nawe nicyo cyatumye bakomeza gusenga n'umutima uhuye bajya mu cyumba cyo hejuru. Umwuka wera asanga bari hamwe bahuje umutima. Ndagize ko nzaza mu bya Pasika, umuvugizi abifurije Pentekote nziza, kugeza wungirije nanjye bifurije Pasika nziza. Bongera mwese tubihurije hamwe. Iyi minsi rero Yesu yamaze yiyereka abigishwa be. Murasanga mu bindi bihe mubona Yesu agenda mu masinagogi, ariko hariya muri iyi minsi umubona cyane mu bihe 11 yagaragaye ari kumwe n'abantu, umubona cyane ari kumwe n'abigishwa be. Icyifuzo nagize haba ku bwanjye haba no ku itorero nafite muri iyi minsi ni ukugira ngo Yesu yongere atwiyereke. Haleluya. Amen. Yesu yongere asanga umuntu wese ahari amwiyereke. Yesu yongere akugenderere. Iyo byageze aya masaha ari hafi saa 7:30 hari abantu bari mu iteraniro ariko n'agatotsi kakamutwara. Nikagutwara usinzire uri umwami Yesu ngo umwiyereke. Sibyo? Ushaka kutaza gufata imirongo y'ubusome yose kuko utamenyereye ko umuntu iminota 20 ijambo ry'Imana, ariko munasinzira usinzire uri umwami Yesu ngo wongere ugendere ubwiriki. Haleluya. Ibi bicyifuzo twagira mu rwego rwa gihundwe, kubera ko aha hantu igihundwe umwuka wera yakorewe ibitangaza. Imana yakorewe muri kino gice cya Cyangugu, abantu bagira imbaraga zituma bava hano bazenguruka igihugu cyose bavuga ubutumwa bwiza, ariko twongere tubwire umwami Yesu ngo igihundwe wongere twiyereke. Yesu ashimwe. Betifani Imana yakorewe muri mwe by'imirimo muri Betaniya, nge mvuka mu Bugarama, bumva ndabazi. Bumva ndabazi. Ariko mureke twongere tubwire umwami Yesu kubwiye ngo ongera udusange aho turi utwiyereke. Hari ibintu bitatu tuvugeho byatumye Yesu amara kino gihe kumwe n'abigishwa be. Icya mbere harimo kubakomeza bamwizeye no gukura ku rujijo. Mbega harimo kubakomeza ariko harimo no gukura ku rujijo. Kubakomeza kuko iki gihe Yesu yakoze ibintu bitandukanye. Twabonye ko yiyeretse abigishwa be, tubona yiyeretse bari abagore, yiyeretse abigishwa bari bajyaga Emawusi, yiyeretse abigishwa bari ku nyanja. Ariko muri uku kubireka mu bihe bitandukanye yari afite umugambi wo kongera kubakomeza, kubera ko bari bahungabanye, bari bafite ubwoba, bari bazi ko ibya Yesu byarangiye. Niyo mpamvu muri Matayo iyo usomye yiyeretse abagore bari baje kumva, baje kumushaka, bafite imitima ibabaye, bafite imitima ifite intimba. Iyo urebye ibyabaye kumva uwo munsi,
hari amatsinda atandukanye. Hari itsinda ry'abasirikare bari bagize imva ya Yesu bashaka ko Yesu atazuka, ariko hari n'itsinda ry'abagore baje gushaka Yesu. Icyantangaje ni uburyo abo bantu bose iyerekwa bagize ryabagize ingaruka zitandukanye. Abasirikare ngo babonye ngo bikubise hasi baba bapfuye, ariko abagore bo arabegera avuga ati ni amahoro. Haleluya, haleluya. Hagati mwebwe hose ko mushaka Yesu ni amahoro. Yesu burya abasha kubona abantu mu rusengero akamenya impamvu bose bahari. Ariko umuntu wese ushaka Yesu, umuntu wese ufite mu mutima we gushaka Yesu, namubwira ngo ni amahoro. Haleluya. Nahumure ni amahoro. Abatumaho kugira ngo bongere babane nawe, kandi anamenya abantu bose bamushaka ahantu bari n'ikibazo bafite, intimba bafite. Iyo usomye muri Mariko twasomye ngo yabasanze ngo bari ahantu mu cyumba, Mariko 16, muri Mariko 16 twasomye ngo aragenda abibwira babanaga nawe, ngasanga baganya barira bari mu mashuri. Yasanze bameze gute? Yasanze baganya barira bari mu mashuri. Birashoboka ko umuntu yata ibyiringiro ukajya ubona ibyejo byarangiye, ariko Yesu aracyahari, ni muzima kandi ni umwami, kandi afite ubutware, afite n'ubushobozi, afite n'ububasha ku bintu byose. Imana ishimwe cyane. Abo abigishwa bajyaga Emawusi bagenda baganira bataye ibyiringiro, niko twasomye muri Luka. Yesu ababona bagenda mu nzira, ariko ababona bafite intimba ye. Burya Yesu ajya amenya iyo turi, akamenya ko dufite intimba ye. Yesu ajya areba umusozi wawe, ajya areba mu rugo rwawe, akamenya ko abantu bafite intimba ya Yesu, bashaka Yesu. Yesu rero abitegereje abasanga aho bari. Yesu ajya dusanga aho turi igihe cyose dufite intimba ye. Ngabasanga aho bari mu nzira bagenda, babona aje nk'undi mugenzi arabasanga. Icyantangaje mu uko batamumenye, baragendana bamubwira ibyabaye, nawe atangira kubasobanurira ibyanditswe ibyo yari babwiye ugiye kubibabwira, arabibasobanurira. Ikintu nakunzemo cyane ngo ni uburyo ngagezaho amanyaga umutsima bongeye kubona uko abikoze, ni nk'uko yabikoraga kera. Haleluya. Buriya hari ibintu Yesu yakongera agakora igihumbi, abantu bakongera bakamubona. Imana ishimwe cyane. Hari ibintu yakongera gukora mu buzima bwawe, hari ibintu yakongera gukora mu muryango wawe, ngamanyaga uyu mutsima awubahaye, ngo amaso yo bagakweza, noneho bamenya ko ari we. Noneho ngo agiye, batangira kuganira ku byo banyuzemo, barabwirana ngo ariko uribuka uburyo imitima yacu yagikeye ubwo yari ari kumwe natwe, ubwo yaganiraga natwe. Imana ishimwe cyane. Icyapa Yesu akongera akakwereka kugira ngo umutima wawe uke. Icyapa Yesu akongera akakugenderera, akongera akavugana nawe, ukongera akagusura kugira ngo umutima wawe uke. Amara iminsi rero abahumuriza, abakomeza, abasanga ku nyanja, barasubiye barabutaye ntacyo kurya babonye. Amara iminsi abahumuriza, abakomeza, ababwira ngo ni amahoro, ariko anayimara akuraho ubujiji. Yesu amaze kuzuka, nk'uko twabisomye muri Matayo, hatangiye inkuru y'igihuha, y'ikinyoma. Abasirikare bamaze kubona Yesu azutse, bajyanye ya nkuru bayigejeje ku batambyi, aho twasomye ngo bakigenda, bamwe bari mu barinzi bajya mu murwa babibwira abatambyi bakuru ibyabaye byose. Bateranira hamwe n'abakuru bajya inama, babwira abasirikare ifeza nyinshi bati mujye muvuga muti abigishwa be baje nijoro dusinziriye baramwiba, umutegeka naramuka abyumvise tuzamwemeza, namwe tuzabakiza amakuru. Mwumve mwitangiye. Niba ari ikintu gikomeye, ni inkuru yaba ni ikintu cyaba kirimo
abasirikare, ni ikintu cyahurizwaho, ni inama yahurizwaho abasirikare, ikajyamo abatambyi, ikajyamo amafaranga, ikajyamo n'umutegeka. Mwayumva inama? Mbega harimo abasirikare, harimo amafaranga, harimo umutegeka, harimo n'abatambyi, ikintu bakagihurizaho. Yesu yarazutse, yari abizi ko iyo nkuru yatangiye. Yari abizi ko abantu batangiye kuvuga ngo Yesu ntiyazutse. Byari gushoboka ko abigishwa bamwe bagiye kuroba batangira kuvuga ati wasanga nubwo atari nge Yohana wamwibye, ariko wasanga Petero aguciye inyuma. Sibyo? Nubwo Yohana ntamutwaye, cyangwa se bakavuga ngo wasanga ari Yohana ari na mwene wabo, wasanga koko yaguciye inyuma akaba yamwibye. Yesu rero amara umwanya ari kumwe nabo akabeka n'ingufu kugira ngo ababwire ngo nazutse. Ntabwo icyo bavuga ni ikinyoma, kugira ngo ubu hari abantu bafite ibintu byinshi bavuga, babamo, bakora, bagenderamo, byuzuye muri bo kandi bazi ko ari ibinyoma. Ariko Yesu arahari. Ntimukarwanire Yesu, kuko Yesu ashoboye kwirwanira, ashoboye kwereka abantu ko ahari kakora. Imana ishimwe cyane. Yakomeje yiyereka na Yohana ku kirwa cy'Ipatimo. Isomye mu byahishwe Yohana uramubona mwiyereka, ubona uburyo yaje Yohana ahangaha noneho yamweretse mu butware bwe, amwereka mu bwiza bwe, amwereka mu bubasha bwe, ngo Yohana amubonye, abonye uburyo amaso yameze, abonye uburyo asa, ngo amubonye ngo amwikubita imbere, ngo aba nk'upfuye, noneho amukozaho ikiganza amubwira ati humura. Amubwira ati umva Yohana, nari narapfuye ariko muraho iteka ryose. Haleluya. Aravuga ati kandi ikindi mfite urufunguzo, iyo nkinguye ntawe ukinga, iyo nkinze ntawe ukingura. Aramubwira ngo ubu muraho iteka ryose, ndi itangiriro ndi n'iherezo. Amara iminsi rero abiyereka kugira ngo abahumurize, abakomeze, ababwire uwawe n'ubundi, ariko anakureho urujijo, ababwire ngo ni njyewe undi mwabaye. Niyo mpamvu mu gihe yabasangaga yakoraga ikintu gituma bongera kubona akabi. Haleluya. Anabasanze mu nyanja baroba, icyo yakoze cyatumye Yohana amwitegereza, ngabwira Petero ati ni Yesu. Utabona abantu bavuga ngo ntiyazutse, Yesu yarazutse. Impamvu uyu munsi turi hano, turi kuririmba, turi gusenga, turi kubwiriza, ni uko Yesu yazutse. Katubiciro yarazutse. Haleluya. Amara iyi minsi rero akuraho urujijo. Wasanga nawe muri iyi minsi ya none hari ibintu byagiye biba, ukumva none ntugigeze urujijo. Yesu nawe yigira kwiyerekeye, akugenderere kugira ngo akureho urujijo. Ikindi, hari igihe tugira ahantu tukaba nk'abakozwe n'isoni, kuko iyo byabigishwa uburyo bari bihishe, uburyo bari bagiye, hari igihe tugira ahantu tukaba nk'abakozwe n'isoni. Ariko Yesu abiyereka kwa kugira ngo babwire ngo ntacyo mubaye, umwami wanyu aracyahari, ibyo mwumva, ibyo bavuga ntawe bihuriye n'ibyo nababwiye. Ibyo nababwiye ni ukuri. Impamvu ya kabiri, ya gatatu rero yatumye Yesu amarana nabo iki gihe, ari nayo mpamvu dukeneye ko atugenderera, ni ukugira ngo yajyane abaha imbabazi, yongere anabagarure mu murimo. Kubaha imbabazi, yongere asane umubano wabo nabi. Aho twasomye muri Mariko, asanze abigishwa bari hamwe, abasanga bari hamwe uko ari 11, ngo icyambere yabahaniye kutizera. Ko twasomye ngabahana kutizera, ngo ubwanyu babonekera abigishwa be 11 bicaye bafungura, abagaya kubwo kutizera kwabo no kunanira imitima. Ikintu Yesu yashakaga muri aba bantu, ntabwo navuga ko yabateye icyizere, kuko yakira kibafitiye, ariko abahana ko abantu twabaye, abantu nasengeye, abantu nagaburiye, abantu bogeje ibirenge, ariko mwabona mwese mukagenda
abahana kubwo kutizera no kunangira umutima. Arabibagaye kandi niba ari aho twasubiye inyuma, niba ari icyo twataye rwose mu gice twumva umwuka w'utugaye. Umunsi twaje tuganira ku itorero, tuganira ku bihe by'amasengesho byabaga mu itorero cyangwa bisigaye hamwe na hamwe, ibihe byo gusenga abantu babanza bakihana ibyaha bakatura, baciye bajya gusaba bakatura bakiyeza, ati none se uhabanza iki, atuhabanza tuweke ajya ko asibanze turamye. Mbega ibihe abahana ko hari icyo bataye kandi bavuye kuba barabikomeje kuko babanye na Yesu. Ariko amaze kubahana arabababarira. Muri iyi minsi ubona Yesu akora umurimo wo kubabarira kugira ngo bongere bakomeze umurimo. Niyo mpamvu abatuma akabakura aho bagiye, abatumayo akabavanayo, abagiye ku nyanja akabakurayo akabagarura. Azutse yazukiye umutima w'imbabazi, ashaka kongera kubagarura kugira ngo basubire mu murimo. Yari abizi ko bawutaye, yari abizi ko bagiye, yari abizi ko bamwe bafashe icyemezo cyo gusubira kuroba, yari abizi ko bamwe bagiye kwihisha. Abatumaho rero kugira ngo bagaruke mu murimo. Abataye umurimo muri Mariko ahantu twasomye ngo abatumaho abigishwa be yatumyeho na Petero by'umwihariko, kubera ko Yesu azi ko nubwo abigishwa batakanye bagiye, ariko Petero we yagiye amaze n'igihe tamwihakanye. Ntekereza ko umutima wa Petero intambwe yari yateye atandukana na Yesu amwihakana, hari hakeneye irindi jwi rya Yesu rimubwira ngo narakubabariye. Haleluya. Niyo mpamvu atuma abigishwa akababwira ngo, arabwira ati muri Mariko twasomye ngo nimugende mubwire abigishwa be na Petero muti arabanziriza ku Galilaya. Mugende mubwire abigishwa, ariko na Petero mumubwire, kubera ko iyo usomye amagambo ubona ko Petero intambwe yari yateye zo gusubira inyuma zari nyinshi ku buryo akeneye ijwi rya Yesu ry'umwihariko ryo kumugarura. Icyo yakoze cyo kumwihakana cyari gikomeye ku buryo akeneye undi mwanya wihariye na Yesu kugira ngo Yesu amubwire ngo ibyo nakuvuzeho ko nzubaka itorero kuri wowe ntabwo burya nabeshyaga ndabikomeje. Haleluya. Gihundwe ibyo Yesu yabavuzeho ntabwo yabeshyaga ndabikomeje. Icyo ashaka uko abantu bose bagaruka. Haleluya. Muri iyi minsi abantu bagiye bagenda, bamwe bagata umurimo, bandi bakagwa. Hari abagiye bitewe na korona, babonye insengero zimaze zifunze, kababwiye ko burya hafunzwe aya mazu gusengeramo, ariko urusengero nyarwo ntirwafunzwe, kuko imibiri yacu ni insengero za Kristo. Cyeka ari umubiri wafunze. Cyokora abamatwi yafunzwe, amaso agafungwa, imitima igafungwa, abo ntibakomeje kumuramya, ntibakomeje kumusenga. Ariko abantu basubiye inyuma bakajya mu byaha ngo nuko batakiza guterana hari igihundu, nuko batamenye ko bafite urusengero bagendana. Rero niba mugende mubwire bagifite igifunze, mubabwire ngo bafungure izo batuyemo. Haleluya. Amen. Bafungure izo batuyemo kuko Yesu arahakorera. Yesu rero atumaho abagiye, atumaho Petero wagiye, abati agaruke dufite randevu i Galilaya niho tuza guhurira. Nawe bene data b'igihundwe ndabatuma ku bantu bagiye, mubabwire ngo Yesu arashaka ko bahura, kandi arashaka ko bahurira ni hahandi babonanye nabo akora ibitangaza, amanya mu mitima, abagira neza, abakiza ibyaha, abakiza indwara, abaha impano z'umwuka we. Hari ahantu abantu bahuriye na Yesu ariko umunsi batakigera. Yesu arahabashaka. Yesu arahabashaka kugira ngo yongere abakomeze, kugira ngo yongere abambike imbaraga, kugira ngo yongere abuzuze. Yesu rero arahamagara ngo usinziriye we kanguka, wagiye wasubiye inyuma, wataye umurimo, wavuye mu masezerano, waretse impano yahawe zo gukorera Imana. Uwo Yesu aramushaka ngo naze bahure, mugende mubwire abigishwa, ariko mubwire na Petero, mubabwire abasubiye inyuma, abasubiye kuroba, abataye umurimo bakajya mu byabo,
abavuye mu nzu y'Imana, abasibiye mu byaha bitandukanye bitari bimwe. Birashoboka umuntu yasubira akajya mu byaha, ariko nta cyaha na kimwe. Yesu ni umunyembabazi, ni umugwaneza, kuko yazutse azanye imbabazi, aje guha abigishwa b'imbabazi, azanye imbabazi itorero. Niyo mpamvu uyu munsi wa none ateze ibiganza by'imbabazi. Umutima yagize ari ku musaraba mu gihe yari yakubiswe, akagira umutima wo kubarira igisambo. Uwo mutima arawufite no ku bantu bose bafite kumushaka, bashaka kumucira bugufi. Rero Yesu yamaze iyi minsi yongera kubwira abantu ngo ndabababariye, ariko mukomeze umurimo. Haleluya. Mu gihe twitegura Pentekote, mureke dusaba umwami Yesu yongera tugarukeho kugira ngo abaguye babyuke, kugira ngo abasinziriye bakanguke, kugira ngo abavuye mu nzu y'Imana byashoboka gusubisha amaso inyuma, wasanga nubwo hamaze iminsi igihuru bakinguye hano utaragaruka. Igihe kimwe nari ndi ni ubukwe twari twagiyemo, none ubwo bukwe bwari bwajemo bwabukwe butarwa mu itorero ryacu, bateguye gukoresha harimo n'inzoga. Ariko ikintu cyababaje ni icy'abagabo batatu bari bahujemo, nzi ko ari abapantekote bo muri ADPR. Murabizi ko abapantekote tunywa inzoga. Noneho uwo muzumva yumva uzamwe ntabwo ukiriwe. Yego, uwo muzamubona yumva uzamwe ntabwo ukiriwe. Hari batekereza ko burya hari ibintu bidahinduka cyane byazana n'umwuka wera. Noneho ngiye kubona mbona umugabo umwe afashe icupa ry'inzoga mwabo, mbona n'undi yarifashe, bari batatu bose bafata inzoga. Umwe afata icupa rya mbere, ajya ku rya kabiri, agera ku rya gatatu, ageze ku rya kane, ndavuga ati mwa bagabo mwe mwakigiye muri korona. Baravuga ati muri korona Imana yatwohereje ifunga insengero. Buriya rero ntabwo ibihe bihindura abantu, ahubwo ibihe bigaragaza uko abantu bari bameze. Ntabwo ibihe bihindura abantu, ahubwo burya ibihe byerekana uko abantu bari bameze. Intege nke zose wakiyemo, aho wasubiye inyuma hose, umenye ngo burya hari ibihe byaje kandi bikagenda byerekana uko abantu bari bameze. Ariko uyu munsi wa none Yesu araguhamagara ngo wongere ugaruke imbere ye, agufiteho umugambi. Icyo nsorezaho yakoze cyanatumye abohereza umwuka wera ni ukubaha umurimo, ni ukongera kubibutsa umurimo, kubaha inshingano. Umurimo Yesu yari yababwiye mbere y'uko apfa, amaze kuzuka muri ya minsi bamaranye, yongeye kumara iminsi 40 ngo ababwire iby'ubwami bw'Imana, ariko anabaha inshingano y'umurimo bakwiye gukora ku bw'ubwami bw'Imana. Iyo usomye mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere, mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere, haranditse ngo muri cya gitabo cya mbere nanditse ibya Yesu nabanje gukora ibyo yaraje gukora no kwigisha byose kugeza ku munsi yazamuriwe mu ijuru, amaze gutegeka intumwa yatoranije, azitegekesha umwuka wera, amaze kubabazwa, ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi 40 avuga iby'ubwami bw'Imana. Haleluya. Iyi minsi yari maze avuga iby'ubwami bw'Imana, ariko abaha inshingano z'umurimo bakwiye gukomeza gukora ujyanye n'ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu itorero duhamagariwe kuba mu murimo, kuba mu nshingano yo kwamamaza iby'ubwami bw'Imana. Ariko ntitwakwamamaza ubwami tudafite muri twebwe, ubwo tutajyamo, ubwo tudatunze, ntabwo twabwamamaza. Niyo mpamvu cyane dukwiriye gukora nicyo kumenya ngo ariko twebwe turi kujya mu bwami bw'Imana. Yohana 20:21 aravuga uko data yantumye niko nanjye mbatumye. Haleluya. Mariko 16:15 aravuga ati mujya mu bihugu byose mwigisha abaremwe bose ubutumwa bwiza, uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka.
mujye mu bihugu byose mwigisha ibyaremwe, mwigisha abantu bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azakizwa, ariko utizera azacirwaho iteka. Luka 24:47 ngo kandi kwihana no kubarinda ibyaha bikwiye gukomeza kubwirwa amahanga yose mu izina rya Yesu. Haleluya. Kwihana no kubarinda ibyaha bikwiye gukomeza kubwirwa amahanga yose mu izina rya Yesu. Ubutumwa bwose tuvuga, indirimbo zose turirimba, ubuhanuzi bwose buhanura, niba bitaganisha abantu ku kwihana ibyaha, ku kubabarirwa, ibyo byose ntabwo ari ubutumwa twahawe na Kristo. Niba ibyo dukora, niba ibyo tuvuga bitaganisha abantu kumenya Kristo no kumukunda, kuva mu ngeso, ibyo ntabwo ari byo twahawe na Yesu. Hari ubundi butumwa bundi abantu bagenda badukana, ariko dore umurimo Yesu yaduhaye. Mujye mu bihugu byose mwigisha abarimu bose ubutumwa bwiza. Kwihana no kubarinda ibyaha bikwiye gukomeza kubwirwa amahanga yose mu izina rya Yesu. Ibi kandi si ukubibwirwa, ni uko abumva ubutumwa bakwiye kwemera kwihana. Ikibazo dufite ni uko abantu basigaye bashaka guterana ariko ntibashaka kwihana. Ariko umuryango Yesu yakinguye kugira ngo abamwizera bazabane n'iteka ryose, ni uko kumwizera bijyana no kwemezwa n'ijambo rye maze bikakuvana mu bibi. Matayo 28:19 ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Amen. Ndashaka kubabwira ko ari kumwe natwe. Ari kumwe natwe muri uyu murimo, ubu Yesu ari kumwe natwe. Kandi yari yabwiye muri Mariko aho twasomye ngo nuko Umwami Yesu amaze kuvugana nabo ajyanwa mu ijuru, yicara iburyo bw'Imana, abo barasohoka bigisha hose. Umwami Yesu ari kumwe nabo abafasha, akomeje ijambo ry'ibimenyetso byagendanaga nabyo. Amen. Agendana nabo abafasha. Baririmbyi muzajya mujya kuririmba mujye muvuga ngo Yesu ari kugira ngo dufashe. Iyo Yesu adufashije abantu barakizwa. Bavuga butumwa, abapasitori, bashumba, mureke dusaba Umwami Yesu abane natwe kugira ngo adufashe. Kandi ikosa rikomeye ni ukutamenya buriya Yesu abahari. Yesu abahari mu byo dukora umunsi ku wundi. Niyo mpamvu atazasobanurira ibyo twakoze, kuko buriya tubikora hari. Kera uko mukibaho mwagira mujya mu bukwe, kera habaho gahunda zo gusaba no gukwa mwajyagayo, sibyo? Hano ndi kubona abasaza bajya basaba abageni kubabona. Muzarire iyo hari ubukwe, iyo umubyeyi afite umukobwa ugeze igihe cyo gushyingirwa, uzasabwa ntabwo ari we umwitangira, ashaka undi mubyeyi, ashaka undi musaza ahereza uwo murimo kugira ngo ari we uzavuga ijambo mu izina ry'umuryango. Noneho iyo bari gutegura ubukwe bubera, bategura aho abasaza bicara, umusaza, umusangwa mukuru n'umukwe mukuru. Kandi iyo ugeze mu bukwe ubona ahateguwe neza. Rimwe na rimwe hari n'igihe ubona yicaye ahantu heza hanarenze aho umubyeyi w'umwana yicaye. Iyo rero wa mubyeyi cyangwa se wa musangwa mukuru afashe ijambo ari kuvuga, kenshi abavuga ngo uyu mukobwa wanjye mwambuye zingana gute, kandi ugasanga kenshi nubwo avuga umukobwa wanjye nta nubwo amuzi rimwe na rimwe. Ariko nk'uko ko mwaje kunsaba uyu mukobwa wanjye niwe natumaga amazi, niwe wakoraga ibi, ni mu nkwere. Ariko nubwo abivuga, avuga mu mukobwa wanjye, nyamara se w'umwana yicaye hariya. Ahene se w'umwana ahicaye aho ngaho ari kubyumva. Rimwe na rimwe iyo bagiye kubakira uyu musaza, bagize umusaza niwe bajyana imbere bakamuha icupa bakamwakira. Mujya mubona y'amacupa asigaye bakoresha mu minsi mukuru, bakamuzana bakamwakira bakamujyana imbere. Ariko nubwo bamuhaye uwo mwanya, se w'umwana ari hariya kandi ari gukurikira ibiri kuba. Hari usanga abantu bihana iby'abandi,
babona ko impamvu ari abandi, ariko ni byiza ko umwami Yesu akugenderera kugira ngo nawe akwiyereke. Yohana 8:32 ngo nuko Yesu abwira abayuda bamwemera kumera ati nimuguma mu ijambo ryanjye muzabigishwa banjye nyakuri, namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzabatura. Umwami Yesu akugenderere, atume wongera kwimenya, wongera kubona intege nke zawe. Birashoboka abantu uyu munsi iyo bakurebye babona ubungoko bwabo ntacyo bitwaye, ariko umwami Yesu akugenderere kugira ngo umenye uko mu ijuru bakubona. Asoheze ku butumwa kuri Yohana rwa mbere rwanditswe na Yohana 2:6 ngo uvuga ko amuzi yitondera amategeko ye ni umubeshyi, ukuri ni kuri muri we. Ariko umuntu wese witondera ijambo rye, urukundo akunda Imana ruba rumaze gutunganirizwa rwose muri we. Icyo nicyo kitumenyesha ko turi muri we, kuko uvuga ko ahora muri we akwiriye nawe kugenda nk'uko yagendaga. Ndasoza mubaza ngo mbese ugenda nkawe? Mbese ugenda nkawe? Mbese umunsi wa none ubona usa na Yesu? Si ikibazo cy'igihe umaze mu itorero, ni ukureba niba koko yamaze guhindura imibereho yawe ya buri munsi. Ubutumwa bw'Urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma mu gice 12 avuga imibereho y'abari muri Kristo Yesu. Ni ukwibazaga ariko umuntu umukobwa wa Yesu, ubu mu rugo rwanjye, ubu ndi umugabo wa Yesu, ubu ni umugore, ubu ndi umwana w'Imana, musa na Yesu, mvuga nkawe. Ubu umuririmbyi yaririmbye ngo ndashaka gusa na Yesu, ndashaka umwami Yesu wongera utugenderere, turashaka gusa nawe, turashaka kuba nawe, turashaka ko utugaragaramo, turashaka ko utugaragaraho, turashaka ko ukorera muri twebwe, turashaka guhindura ibintu mu buzima bwacu, mu miryango yacu. Ndagusenga Imana kugira ngo dusenge Imana tugire iki cyifuzo cyo kumwami Yesu wongera ugenderere, wongera ugenderere igihugu, ugenderere itorero, wongera ugenderere umuryango wanjye, wongera ugenderere korali yacu, wongera ugenderere icyumba cyacu, wongera ugenderere itsinda ryacu, wongera ugenderere. Ndashaka gusa nawe. Usanga waravuye aho yagushize mu murimo, ariko uyu munsi wa none mu mutima waranamutse, mu mutima waragiye, ariko urukundo rwa Yesu baguhamagara bakubwira ati ongera ugaruke, ongera duhure, kuko Yesu agufiteho umugambi. Wasanga uri mu iterano waraguye ushaka kongera kwakira Yesu Kristo. Yesu agufitiye umugambi. Ubwo twitegura ibihe bya Pentekote, ubwo twitegura ibi bihe tugiye kujyamo, ububyutse, ntabwo ububyutse bwatugeraho twatatanye mu mitima. Dukeneye kongera gusabana nawe, dukeneye kongera kuza tugakora ku birenge nk'uko barabigishwa babigenje, bakongera bakamukoraho. Ongera wegerane na Kristo. Mbese iyi minsi ya none urumva mucyegeranye cyangwa harimo intera? Uyu mwanya ni umwanya mwiza wo kumubwiza ukuri. Mubwire ngo nyamara sinsa nawe, nyamara sinsa nawe. Mubwire ati nyamara sinsa nawe. Mubwire ati ariko ndashaka gusa nawe. Wagiraga ubuntu, wagiraga ukuri, wagiraga imbabazi, wagiraga impuhwe, wari wuzuye ineza. Wongera mubwire ngo ndashaka gusa nawe. Mubwire wongera unyibutse, wongera unyibutse. Tugiye gusenga Imana. Birashoboka waba warasubiye umukagwa waba ikiganza tugusengere by'umwihariko. Birashoboka waba utaranakira Yesu, utarakizwa, umubiri iteranye, wambuye ikiganza kugira ngo nawe tugusengere by'umwihariko. Umwuka wera ukavugana nawe uyu munsi wa none, niba kubwira ngo rwose va aho wagiye, va mu byurimo, ongera ugarukire Yesu, wambuye ikiganza. Birashoboka abantu bo bakuzi neza, bakuvuga neza, ariko se urabona mu mutima wa Yesu akubwira ibiki? Niba muri iterane wambuye ikiganza tugusengere, ntagire ureba ku barambuye, ahubwo ugirebeho. Yesu umugisha. Tugiye gusenga. Wambuye ikiganza Yesu umugisha. Dusenga Imana. Mwemera ko biganza Yesu umugisha. Byari bibabaje uhagaze ariko umwuka kugira ngo warambuye ikiganza, ko wasubiye inyuma, ko waguye,
ko wacitse intege, ko wavuye mu murimo wawe, ko wavuye mu byizerwa, kutaranyakira, byaba bibabaje usigaranye izina gusa ko usengera igihundwe kuba umwadeperi ariko utababa mu bigishwa ba Yesu. Byaba bibabaje kuko Yesu icyamuzanye yaje ashaka akaguhindura ugasa nawe. Abayaga ibiganza Yesu abaha umugisha, mubirangure cyane. Nawe ukihagaze ariko wumva umwuka akubwira ngo urambure ikiganza, wigira isoni zo kubwira Yesu ngo ndashaka gusa nawe. Tugiye gusenga, tugiye gusaba umuvugizi wungirije yegere hino kugira ngo agusengere urambure ikiganza kandi anasengere itorero ryose kugira ngo iminsi nk'iyi Yesu yongere yerekere umuntu, Yesu amugenderere, Yesu avugane nawe, Yesu agukoreho, Yesu akuvana mu mazi iminsi, Yesu aguhembure, Yesu yongere avugane nawe, Yesu yongere agukoreho, Yesu yongere akwambike izindi mbaraga, Yesu yongere akore ku maso yawe umubone, yongere akore ku matwi yawe wongere umwumve. Reka dusenge Imana. Oh Yesu Kristo, ndagushimiye ko wongeye kutubwira ko udukunda, kandi ndagushimiye ko udufitiye nubwo abagaragu bawe bajya bagasubira mu kiyagezo, nubwo abagaragu bawe bajya bakwihakana, nubwo abagaragu bawe bajya bashidikanya ibyawe, ariko uracyafite umwanya wo gusanga kuyiyerekana. Ndagushimiye ko wongeye kutuyereka muri aya materaniro, ariko kandi dusaba ko tugaruka. Oh Yesu, ubwoko bwawe bumanitse ikiganza, ari kimwe kimubashinje, ariko wowe ntubizemo. Imbabazi zawe ni nyinshi, niko wongeye kutubwira, kandi turabizi neza. Babarira ubwoko bwawe, bazana imbabazi zawe, kuko uracyashaka kubatuma. Haleluya, uracyashaka kubatuma, uracyashaka kubaha inshingano. Turabasengeye mu izina rya Yesu, turabasengeye mu izina rya Yesu, ngo bongere bakumve kandi bakureho iyo komplekse, ubakureho gushidikanya, ubakureho icyo gisebo Satani yabateye mu izina rya Yesu. Waraje uraza kandi tujye gushaka abo bose. Turasenze mu izina ryawe Yesu, mugenderere buri muntu wese, ugenderere twese, wongere tuvugurure mu nshingano. Wahaye inshingano ngero umuvugurure, wowe ushaka kutuvugurura. Turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo wongere tube bashya. Dore turimo twitegura Pentekote, turashaka kugira ngo Pentekote ivukire ku mitima yacu, ivukire mu bwoko bwawe, ivukire mu bakozi bawe. Urakoze rero, urakoze ku ijambo ryiza uduhaye, urakoze kongera kutwereka ko kidukunze, urakoze kongera kutwereka ko kidushaka, urakoze kongera kutwereka ko ukeneye gusa ko dufukama tugasaba imbabazi. Natwe rero twateye ibirenge byo kumanika ikiganza, twateye ibirenge byo guhaguruka, amaraso yawe n'umwuka wawe wera biganze kuri twebwe Imana. Urakoze, ufashe buri muntu wese, tubyamaje mu izina rya Yesu. Amen. Niba kandi hari abarwayi Nyamugabo
Yesu abamugisha katugana ku musozo tubashimira mwese ari ubushumba bw'Ururembo n'abashumba bandi bafatanije abakozi Imana mu byiciro bitandukanye, abaririmbyi, ba diakoni, abakristo bashyitsi twateranye, mwese tubasaba umugisha kubw'uyu mwanya mwaduhaye kugira ngo tubane kandi mu rugendo turimo nk'itorero dusaba Umwami Yesu ngo atwiyereke abandi natwe. Turabizi ko hariho komite y'inzibacyuho iri gukora amavugurura ifatanije n'abanyetoro mu byiciro bitandukanye, tubashimira uburyo mu dusengero uburyo musengera itorero, kandi y'amasengesho yose mugira mwihereye musengera itorero atugeraho bituma Imana igenda iduhishurira ibyo ibona bikwiye kuvugururwa mu itorero. Mukomeze rero musengere, natwe turasengerana kandi icyo Imana yagambiriye, icyo Imana ishaka, kuko Yesu Kristo itorero aririmo. Yesu ashimwe cyane, aririmo kandi tuzi tudashidikanya ko azakomeza gukora ibintu bitangaza. Igihundwe by'umwihariko nk'ahantu ubutumwa bwatangiye hano bwakwiye muri ADEPR hose mu gihugu hose, ni byiza ko abantu bashobora gufatanya gusenga kugira ngo ububyutse twifuza, amasengesho dukora, imbaraga z'Umwuka Wera, ndabizi ko birahari ariko ntibigire aho byahinduka amateka, ahubwo dusenge kugira ngo Umwami Yesu arusheho kutugenderera ibikorwa by'iterambere, inyubako z'urusengero zijyanye n'ahandi matorero twapfa yageze, ibyo byose dukomeze dufatikanye tubisengere, ariko ikirenze ibyo byose turusheho kuzirikana ko Umwami Yesu Kristo aza vuba. Ikindi ni uko turabihanganisha ikiro mu byatumye tuza kugira ngo twifatikanye n'urugo rwa Gihundwe n'abanyagihundwe muri gahunda yo kwibuka ku nshuro 27 Jenoside yakorewe Abatutsi, kugira ngo tubihanganishe, kugira ngo tubakomeze, kugira ngo tubabwire ngo Umwami Yesu wihumure akomeze ahumurize imitima yanyu mwese, kandi kugira ngo tunababwire ko dukwiye gukomeza urugendo hamwe twese rwo kwiyubaka. Kwiyubaka ni byiza nyine ko twibaza ngo kubera iki tukiriho, kubera iki wowe Yesu yakurokoye, Yesu yakurinze ukaba ukiriho, hari umugambi agufiteho, hari icyo agushakira, hari ibyiza ashaka ko umukorera kubera itorero, ukorera igihugu. Urumva ntavuze byinshi, turabashimira natwe tubasaba umugisha, turacyari kumwe, uyu munsi turacyari hano, n'umunsi w'ejo turacyahari. Abo tutazabana muri uwo mwanya kuko abantu bemewe niba atari 20-30, abo tutazabana itorero ryateguye uburyo gahunda izakorwa, ariko n'abantu batari hano bayikurikirana. Hari irindi tsinda ry'abanyamakuru bari mu nzira bazi kugira ngo tuzafatikanye icyo gikorwa kibashe kugera no ku bandi bantu bazaba batari hano. Ndumva twasoreza tubasaba umugisha, muhaguruke dusoze dusenga Imana. Pawulo yandikira itorero ry'Abafilipi mu bice 3 yasoje ababwira ngo naho twebweho iwacu mu ijuru niho dutegereza umukiza kazava ari we Mwami Yesu Kristo. Ariko mu bice 4 arabwira ngo mujye mwishima mu Mwami wacu isi yose, iyo nongeye kubivuga mwishime, ineza yanyu ubewe n'abantu bose, Umwami wacu ari bugufi. Ntimukagire icyo mwiganira, ahubwo ibyo mushaka byose bimewe n'Imana mubisabiye mubyingingiye mushima. Nuko amahoro y'Imana ahebuje rwose ayo umuntu yamenya azarinde imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Ibisigaye bene data, abanyagihundwe, abashyitsi twabanye, abashumba, abakozi Imana mu byiciro bitandukanye, dusoza iteraniro tubasabiye ngo iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose n'ibishimwa byose, niba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe ababyo mwibwira. Kandi dusoza iteraniro twongeye gusenga ngo mwebwe ubwanyu umwuka, umubiri n'ubugingo bikomeze birindwe, kugira ngo bitazabona umugayo w'Umwami wacu Yesu Kristo azaza. Kandi Umwami Yesu araza vuba, iduhamagara niyo kwizerwa,
ibyo no kubikora izabikora. Kandi twongeye kubasabira Uwiteka abaho umugisha, abarinde, Uwiteka abamurikize mu maso ye neza, abagire neza, kandi Uwiteka ajya abagana neza kugira ngo abahe amahoro. Kandi dutangira ukwezi kwa gatanu tubasabye ngo ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gufashwa n'Umwuka Wera bikomeze banarwe kwese mu miryango yacu, bibe mu byo dukora, bibe mu itorero, bibe mu murimo dukora, bibe muri iki gihugu, biduherekeze bizatugeze mu bugingo bw'iteka ryose. Ibyo tubibasabiye mu izina ry'Imana Data n'Umwuka Wera, amen. Wese ujyane mu mugisha w'Imana. Amazi